www.dj. Ese Deshuti, ko nabuze agasutiye kanjye aho, si wowe ukambaye wawe? Ase mama, noneho n'amasute uno sinjye ngira amabe. Mwese ko nayibuze? None se imyenda nambaye kuko uri kubona atari iyanjye? Ngaho gira ujya gukuramo ya kariso rero. Ndapfuye none. Ako mama, ibyo nukwiye kubivuga imbere y'inshuti yanjye koko? Ewana nyine nk'abavandimwe man, mwakoze kumbwiramo dutu eshatu waduhirukana zamani. Si wumva ko wiburishijwe cyane? Sha man, nyine dore mba ni muri business zo mu rugo, ndi gukurikirana imitungo yo mu rugo n'iki dore. Siko wambwiye ko nta kintu kikugora mu rugo? Ewana, Bimeze bite? Uko nyine ubu njye n'umwana umwe mbayeho neza, dufite abakozi, dufite imodoka, mva nta kintu mbuze nyine muri njyewe. Kandi ejo bundi hari inshuti yanjye yari yadutumiye ngo izakoresha party, kandi n'ahantu kure. Buriya dadowa ntiyagutiza imodoka ikadutwara? Utwo ni utuntu twanjye ahubwo si ihi. None se ubu iki gipangu cyayo kibamo imodoka ra? Oya, ziri mu igaraje man, zimwe ziri mu igaraje, izindi ziri mu kinamba, si imodoka 20 zose. Ese ubigiye nazi hano? Cyane, dore dufite imitungo, nanjye ubwanjye barambwiye ati tuzatwara ibyo ushatse. Noneho nitujya n'ahantu tuzajya tuza mu Wowe si muri inshuti twari wana mwebwe, aho kuba muri inshuti zanjye mufite amahirwe menshi cyane. Nkaho nshobora kugukubita agaparado bajyanye kose. Ariko njyewe Ariko njye mfite n'akabazo nanjye. Ese mufite ibibazo? Reka tuguhe wowe, mbwira ikibazo ufite. Igihe cyose nzana ariko nta modoka ndahasanga. Izo modoka ahangaha erega ntabwo Sha, nanjye nakunganira tu, nanjye mbona kino gipangu Ahubwo se nta modoka katana zibamo. twakiriye. Kubakira bwo ndabakira, mba nakoze ka commande. Nta n'ibyo Ubu kunywa. Kuri hoteli bari kubikurikirana n'iki, bajya kuba mubone. Aya ntawe. Bwatekawe burahageze, ahubwo sinamenye icyo mufata mu murya iki. Njyewe icyo ndya nyine, urabona nyine njye ntabwo ngira inda nyine, usibye nyine agakoko nyine ko wakankarangira. Ubwo bwa mbere uraba uyiriye. Oya. Biragoze. Oya. Banki musa nk'abantu barya ibijumba Akareka ibijumba. n'imyumbati, ibintu nk'ibi. Rata twikomereze. Njye banza nenga agapizza. Agapizza kuva aho wari wayirya? Kuko turazirya no mu rugo. Twebwe tubijugunyira imbwa. Bikagenda, noneho mubizane tubyirire. No se ahantu mu tutwo tupizza nyine ni ntundwe. Ushobora kujya mu ngarani. Nako imodoka itwara imyanda iba yabijyanye. Nawe ubu se inshuti zawe man. Rata wowe ufata iki? Shaka gusa njye navuye mu rugo ndi ndashaka Ah, icyo kunywa. Cyo kunywa bagushakira nka ka champagne buriya. Ya. Wari wakanywa ni uko kumva? Oya. Inzoga y'100,000 wari wayinywa? Nayinywa se, maze umusaza ahora azituzanira buri munsi. Ah. Deshuri, ko saa 4 zigeze wicaye muri salo utaranika matera wanyariye, kandi ubwo wabona utarakura muri akariso mushiki wawe. Wagiye ugira ibanga koko? Ibanga seri, ahubwo uri kwiyemera kuri aba bantu. Nahoze numvaga mu modoka mu igaraje, ukora mu igaraje. Komera urwaye wasi. No se ni ukuvuga ngo hano nta n'imodoka Si mugira? ziba wowe ziba. Kunyara no ku buriri. Oya. Namwe mumbwire. Mbega abantu biyemera! Kandi gira vuba ujye gukuramo n'ikote rya so wawe. Mwana we, nagize ngo kano gakote nake, nawe ubundi ni Wasanga nakawe. n'iyi ngofero ari iya dadiwe. Si mama, komera ukuryamye utari no kubasha kugenda ubu kuko. Oya, igihe wahereye nakumvaga, genda ujye kubanza wanike iriya matera urara. Kuko ibyo wari ukwiye kubivuga imbere y'inshuti zanjye gusa. Gusa nyine njyewe. Ese Deshuti, ko nabuze agasutiye kanjye aho, si wowe ukambaye wawe? Ese mama, noneho n'amasute uno sinjye ngira amabe. Mwese ko nayibuze? None se imyenda nambaye kuko uri kubona atari iyanjye? Ngaho gira ujye gukuramo ya kariso rero. Ndapfuye none. Ako mama, ibyo nukwiye kubivuga imbere y'inshuti yanjye koko? Uzi ko utumye nnya mu bakwe koko? Ibyo bintu njye nanjye ndabona ari byo da, yewe usibye ibintu wahoze uvuga kare, njye ndabona ari ibyo. OK, ngaho haguruka ujye gukuramo ikariso ya kariza wanike na kiriya kimatera Ntabwo ari cyawe. gusa, ahubwo warayimize nacyo kibaye imeze. Reka Nabuze. nkubwire. Numva ibintu biri kunuka nk'inkari, kumbe niwe. Wahura n'iki se ko njye yari yambangamiye? Umuntu w'umusore nuka inkari we.